Ese Jori, ya gahunda yo guhindura ikigo yacyayikomereye? Ese ko bigushishikaje cyane? Ariko njye ntacyo bintwaye. Ntacyo bigutwaye guhindura ikigo? Ndashaka guhindura ikigo. Ese kumbwira nabi mba n'ushaka kwirengagiza ko turi abavandimwe kandi tuzahora turi abavandimwe? Ngo turi abavandimwe? Ubuvandimwe bwawe ni ubuhe se n'uburyarya bwawe ufite wa dayimoni we? Ntego komanda, ese kumbwira nabi? Ntubwira nabi iki se? Ahubwo reka nkuve n'iruhande udakomeza kuntera n'umwana. Ese man, kutatubwiye uko byagenda? Sikuru mwankoreye umuti. Reka. Tubwire rero, byaciyemo se? Ese ubwo ni icyo utumva ra? Buriya byaciyemo tu. Umva wa mukobwa twahuye, namusabye ko dukundana aranyemerera. Reka. Sha, ndabona ufite n'akanyamuneza ku maso. Ni icyo utumva se sha? Buriya nyine byaciyemo kabisa. Ariko man, njyewe buriya rero mfite n'amatsiko yo kubona uriya mwari wagutwaye umutima. Sha, humura, uzamubona kabisa. Abandi bana se, njye nzabona umukobwa ujyanye n'uko umutima wanjye ushaka? Sha, humura, uzamubona pe, kuko uri umuhungu mwiza. Azamubona ariko rwose. Nseka se man? Eh, aya humura, uzamubona man. Ndimo gusema. Ayo uri mwiza. Ese mama, ibyo Jori yakubwiye byo guhindura ikigo bimeze gute? Yirwa binsaba, ariko nshaka kumuhindura ikigo, nta kibazo. Nese waretse umwaka ukabanza ukarangira? Oya, naguma kubinsaba amatirije cyane nzamuhindura ikigo, nzi ko ntacyo bintwaye. Mbese ko hasigaye igihe gitoya, waretse tukabanza tugasoza umwaka, ukazamuhindurira mu wundi mwaka? Kanzarebe amanota yanyu mwembi, uwo nzabona ahindurirwa nzamuhindura ikigo, nta kibazo. Amakuru? Meza. Amakuru y'iminsi se? Ni meza, biragenda ureba. Shusho, none se muvuye he? Tuvuye hariya hepfo ku isoko. Ariko byagendaga? Biragenda, nta kibazo. Sha, nari nibagiwe guperezanta nyine, uyu ni chéri wanjye yitwa Rose, uyu nawe ni umuvandimwe wanjye nyine turabana yitwa Paul, uyu nguyu ni murumuna we. Ariko ro, uzi ko wasaze? Ubu se aba nibo basore uhora uvuga ngo ni abakunzi bawe? Ese hano tubaye? Aba ngaba bameze nk'imbobo. Urabona turi mayibobo? Ubu se mw'iyi karitsiye yose wabuze umuhungu muzima wakunda? Ese nuhe muhungu wakunda mw'aba ngaba? Ubu se urabona aba ngaba atari imbobo? Urabona turi? Mwihangane, mwihangane, niko tumutunze no mu rugo. Nibo. Niko yabaye. Mutunze iki se? Njye ntabwo navuga ni imbobo. Uramutunze shitani ahubwo mbi cyane, nta no kuyakaba. Nta soni ugira zo gukundana n'abakarani nkawe? Mbaya. Urabona utari umukarani wo ku isoko wowe? Mbaya. Umva nkubwire ro, ntabwo mfite umwanya wo kuvugana n'imbobo nk'izi ngizi. Turi Ugomba mayibobo. gushaka abagabo bazima. Sha, reka tuzaza kugusura. Cyakera gusa mutunze shitani mbi imbi. Ese muvandi, wajya ureka kwitwara kuriya? Nitwaye ntese? Ese buriya ni ibiki wikoze imbere y'abariya bahungu? Ese ubundi nitwaye gute? Nitwaye ku igare, nitwaye ku nkoko, nitwaye ku ki? Nese buriya nka chéri wanjye aba yagufashe gute? Chéri wawe si ibiki? Ariko wajya ugabanya amagambo nkari. Ubundi si ubuntu ukunda uriya muhungu? Mbuzwa n'iki kumukunda? Ese niwe umukunda ugenda uvuga nabi, ubwira abantu nabi, niwe umukunda buriya? Abahungu bose ngo urabakunda, urabakunda. Wajya ugabanya uburyarya. Niyo umuntu waba utamukunda ntabwo wamusuzugura imbere y'abantu. Umva, reka kuntesha umutwe, ntukajya untesha umutwe na turiya dusorosoro twawe. Ahubwo reka nigire mu rugo. Wagiye winjira ukomanga. Shama, uzi dayimoni muhe nawe man. Ni dayimoni? Dayimoni. Se wagiye ureka kunsetsa koko? Sha, byibura ahubwo njye kariya gakobwa gasanze narakijijwe. Mba ega dayimoni mana we. Hase ubwo ayo maso yawe yahuye ni dayimoni? Dayimoni. Birara. Paul arakubeshya. Eh. Ntabwo twize duhura ni dayimoni. Man, uriya mukobwa ntabwo ari shitani mbaho Muri man. kumugurisha man. Umva, twahuye na chéri wanjye ari kumwe na murumuna we bavuye ku isoko guhaha, bahita bahura bashwana na Paul. Bashwana. Shitani, shitani, shitani mba ahubwo kariya gakobwa gusa. Rosa, mva nkubwire. Muri tukajya guhaha? Kubera iki? Twumva ntameze neza. Wabaye iki? Twumva ameze nk'umuntu urwaye, ntabwo meze neza. Dore se wariye? Jori ntawe uhari. Yagiye se nawe? Ntabwo nzi ahantu yagiye, ntukambaze. Muri iki gitondo? Ngo kwigenda ujye kuruhuka. Ariko Jori wari wagiye kwa mfaza mu gitondo ugiye guhaha. Mama nanajyanye n'umukobwa w'inshuti yanjye ara. Muri iki gitondo? Tugende guhaza. Oya ntabwo njya ku isoko rwose. Mugende mwoze biriya byombo nsize Roza ari gufura. Ariko mama nawe rwose ibyombo njyewe. Nanjye ndaje. Ibyombo nawe. Ese Jori wari wagiye ko mama yari yakubuze? Yamburiye hehe se? Yakubuze mu kanya yagushaka ngo mujyane ku isoko ariko yari yakubuze. Njyana mama njyana nawe ku isoko? Yego. Ariko banza ugira ibisazi wa mukobwa. Gute se? Ujya unyabera pe. Njye njyana ku isoko na mama? Yego. Ngo se jya koza ibyombo duteke ubu ngubu mama agiye kuva ku isoko. Njye Jori njya koza amasahani? Uri aho ngaho wicaye gusa. None se akazi wasabye ni akahe? Nese urabona namaze gufuragira nyine nawe woza ibyombo kugira ngo tubone ibyo. Umva ibyo ni akazi kawe. Nese njye ndi umukozi ko njye mba nabikoze. Umva nkubwire ubyoze cyangwa ubyihorere ibyo birakureba ntabwo bindeba. Hanyuma ushaka ujya koza cyangwa ubyihorere.